kamwambikeneza turi ariko lebano ya coroner bankubise leba hawe iki bankubise amabuno ya pamera mbona nazanye utubuno ko mana dora kaya kamwana kabaye aka bebi yaka lebano nde igikobwa kibi iki yaba ari iki wari kuba kabiyuza kuba umukobwa gishimira imana wa mbwa nitara kugiza umukobwa wari kuba kabi namabuno yari guhindu oya mwari bibazabaza nari kubaga nari kubaga kobwe ngakomeza ngagumana tuno tubuno tunga no gutse tumeze ngudutafa bari kuma mabuno cyangwa no dufungo twintori ari dufungo twintori cyako ruri mubi wa muhungu yatubwiye ngo bari nere urano yabameza ate cyako waburi kabi abagabo bahundara muri wa mugabo nti bamukunda yo hano ture ara Shamboretse wese bagakecuru izina ryo mbaro nkwe nk'iki kintu utamindurinda watamindurinda wese bagakecuru goma hamwe Aisha tubwiza ko atabagakecuru ye babibonye muri itonde nkugurira kandi we babibonye bawitonze nkugurira kandi ube wambaye iyo perike dukora ikiganiro kirangire kirangire nambaye gurutse nyine buretse kankugurira kandi pe buretse Oya ikongo afi oya fefefefe ukabyaro turi bitanu ndayarya dasoko cyambara gusa mukanya ngagibuza iki bitanu ndayakorera eh shada kwitsi kwako ariko mumbabarire n'ariko urenda yuravuga ati gitanu ndayakorera ariko mumeza nambare perik kucyambara se mukanya ngagibuza ariko sibaza yaka kiri no kunjya uretse yaka bereka gwese gatoya ngo ni mishubi namba uretse gato dukubitanye nk'ubu nko mu mugi mumuji njewe si kinakirenza eh muji wambaye nkuwambaye gutya mahamwe wigisebya cyakwishuye umva muze umva mukecu umuze mahamwe wigisebya cyakwishuye mukecu eh ntabwo ndo mukecu ugatoma ngikoramo ngo amafaranga yawe mama ja bitema ja oya ngo yakwishuye kugira kugira umukecu akugira umugore wemere kuri umugore aba uri umugore mubi w'umukecu umeze nk'ikirozi naba ndagakecu waba ndaga bakecu babaroze Baba ndi bimatimba. Aragakecu narongoraga kera bitaganya bade. Eh. Udukecu rutubatumeze neza. Ko batanabiheruka nanu hana musaba. Udukecu turaryo. Eh. Yabira ngo ndongora umwumi nakurongora gakecu rukeza kiza. Kaba kabiheruka kera. Ukiraho ngize ikibazo rero mpitse ngira ikibazo cyangwa kukubaza. Watakaje umumanzu ufite imyaka ingahe? 16. 16. Karanganaga. Karanganaga nangira ifite 16. Nangwa nawe wowe warongowe n'umwarimu siko wavuze. Mm. Nyina rongowe mukecuru rero. Warufi uganyabade yarafite abana babiri. Gambere ubikora bikora n'umukecuru. Nanga. Yari nyabade. Nga. Yabya abana babiri. Imanga. Gambere ubikora. Bwambere bwambere uragasore kakana ico gihe nabaga ku mushacyari ya M23 uri kurwanira ico gihe nari n'umusirikare ndakadogo ico gihe nari bo bita kivera nshinzwe kuguhanagura imyenda ya fande nganagura pisto ye ngafata ama ngiye batswera ngiye kivera barabiskwera oya uzabaze uzabaze mu gisirikare ibyo bintu nibibayo ibyo bintu nibyo wanyu na mu gisirikare cyacu ntabwo umusirikare ajya sukwera mugenzi we ntibibaho nta naho nabibonye mu gisirikare nakuze buriya twebwe igisirikare cyacu mu gisirikare nta pede wabonamo n'umusatsi barawogosha bakawumaraho ugakunja icyo bita sinzakivamo gukunja ukageza hano gukunja inifomu ubu nta bisiki ufite ibyawe byose ibyawe byose nibyo uvuga iyo utavuze ibito buvuge yakwishyuye ubu nta bisiki ufite ngo yakwishyuye ugomba kugendera ku murongo umva rero umva nkubwire ngewe akira n'amafaranga yawe naya gwa yakatarwanira akira ntabwo ndindanje jamme yakamwana yihagaze urongera kukinyambika ndagishukanya gura nge tubirebe umva wambwiye kongera amafaranga se oya eh eba nibyo washakaga cyagaragaye kuri kamera bambonye izina ry'Imana yongera kukinyambika isho babari yaka wambwiye kongera amafaranga yongera kunyambika icyo kintu atagira n'ugira ngo ndi pede nge wambwiye kongera amafaranga nge ndi umusirikare ntongera kukinyambika uri umusirikare wahe umusirikare nuko ibibazo we peti wambwiye kongera amafaranga byibuze umva reka katwicare reka
kanongera nguhereza ikazi wako subscribe kuri Kigali Magazine umunsi ku munsi gatano kuri gatano ninje T Bless sinanone T Boy T Bisag Baddest Body Baby Class ya Kubo but top ambassador sound the national the mic lays was is your blessings over blessing the top hustler Mr. Man with kushaka no muhungu wasizwe amavuta mugisha number uno on the mic nushaka wongera ngo akasa mutwe intuma ya Rwanda ni kakasa mutwe kaho kashongo yihwa imbere kuri kamera turi kumwe nande turi kumwe na Yakamwana aka Mubimba ndetse na Aisha wa Kigali Magazine imbere yaho gato cyane cyase nyuma yaho gato cyane muri kumwe na The Baddest w'abanyarwanda reka mbanze mereze mikoro ubushize mwabonaga mikoro ifitwe na Yakamwana ariko uyu munsi iraza kuza kwifitwe na Aisha eh turashaka uyu munsi kubahereza show byo bavuga ngo ni episode ngahore mama yak ati yeah, c'est un peu comme ça. Tu vas faire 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 ça. Baba, fasha gutya tibre uranyibukije. Uretse gato. Muri shakoshi yawe wagendanyemo peric. Reka nigire hirya gato. Narishwe na sida kuko nari gucuruza aka kahava usambana kwa ibyo ari kugukoraho ndakubwiye ngo nasenyise nari kuzajya nzifata nasenyise wazikorera na turu wasa n'igihumbi ngo iki reka turebe rwose eh Aisha wacu ari kuvuga ati ibintu by'abagore ugiye kunkira ntagira ugira ngo ndi yakamwana nabwo ari pe no yakamwana mu byumve neza ntabwo ari pe de nta nubwo yigeze abaryo ndanabanga mana niyo mbabonye njya numva nabatwika nkagira imana icyo turi gushaka no nuko rango iyo sura ngahore yakamwana yakamwana no ibintu bimeze nk'ubwo yakora numva biri no kunjya mu mbabara gukira igita eh kamwambike neza turi ariko Umeze nk'ikirozi. Naba ndaga kecuru. Wa umeze nk'abakecuru babaroze.
babandi bimatimba aragakecuru narongoraga kera bitaganya bade eh uducecuru tubatumeze neza ko batanabiheruka nanuhana musaba uducecuru turaryo eh yabira ngo ndongora umwumi nakurongoraga cecuru keza keza kaba kabiheruka kera ukiraho ngize ikibazo rero mpitse ngira ikibazo cyangwa kukubaza watakaje umumanzu ufite imyaka ingahe Ntabwo umusirikare ajya sukwera mugenzi we ntibibaho nta naho nabibonye mu gisirikare nakuze buriya twebwe igisirikare cyacu mu gisirikare nta pede wabonamo n'umusatsi barawogosha bakawumaraho ugakunja icyo bita sinzakivamo gukunja ukageza hano gukunja uniforme niki ubu nta bisiki ufite ibyawe byose Ibyawe byose nibyo uvuga iyo utavuze ibito buvuge yakwishyuye ngo nta biscuit oya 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 ngo yakwishyuye ugomba kugendera ku murongo umva rero umva umva nkubwire ngewe akira akira n'amafaranga yawe naya gwa yakatarwanira akira ntabwo ndindirangiye jamme yakamwana yihagaze urongera kukinyambika ndagishukanya gura ngewe tubirebe umva yakwishyuye wambwiye kongera amafaranga se oya Ebani byo washakaga cyagaragaye kuri kamera bambonye izina ry'Imana yongere kukinyambika isho babari yaka wamubwiye kongera amafaranga yongere kunyambika icyo kintu atagira n'ugira ngo ndi pede nge wambwiye kongitinganye wambwiye kongera amafaranga ndi umusirikare ntongere kukinyambika uri umusirikare wahe umusirikare nuko ibibazo we peti wambwiye kongera amafaranga byibuze Reka twicare reka tujye tuganira akira kamera akira kuri muza mikoro gato ngi kugira ngo tubone umukomeze twiganire birangiye uvuze ati yewe sinshobora kugira gute bakibonye bizana amafaranga yanjye iyo washakaga wabigaragaje byo washakaga wabigaragaje bakibonye ati njye ubukwete sinabushobora uzajya utandukana uzajya ndi satani satani gashino kanyina Satani kanyoko kaskera nyoko Aisha tubwire gato cyane sibyo ukubonye yakamwana aba ari nk'umukobwa yaba ari mubi nuko ugiye kubitinda uko bamwa yewe tugitangira ikiganiro nabwo ati Imana yarakoze itarangiza umugore uko ngewe zanoza za Pamela none se wowe wowe ejo bundi suri kureba itayi ufite izina ry'Imana meza atandatu kibuno kizaba cyaragushizeho kandi njye uzasanga nkiri ya nkiri kwako uzarebe nzovu ashora kuzaronga nzovu ashora kuzarongora umukobwa wawe nzovu se mu nganyaburi nzovu ufite imyaka 51 numwe ako musirikare ubushaje nazayigezamo yes afande yes afande yes afande se ni yes sir afande arafane rwatubwira ngo Afande ni inzoka yabusanga kuri paredi nago ya murya. Wenda gukoza igiti mu matwi yo gashino. Bata wigigiza. Wenda gukoza igiti mu matwi kigigizwa. Ndano bya bindi byo muri kiramani no muri nyagiswa no turi muri. Ebeke se wakinye ndaro. Ndi gushooting a cinema hanga. No singiye nakubwiye ko ndi no singiye nakubwiye ko ndi mu nkina n'ishaka. Nago uri nago uri gushooting. Nago turi kuganira ibyo twapanze nagi ari prank apete. Umukobwa rero ari gufata ikiganiro kakivanga na comedy. Hano nago uri gukina comedy. Ye nago ndumukobwa ndumugore we. Uri kunyumva? Ye nago ndumukobwa ndumugore. Ikigara rero tugiye gusigarana Aisha kugira ngo dubane. Umwe muri bo yirukanye undi. Nari nzi ko tutaza kukirangiza gutya gusa uko. Yakamwana gatinya abapede. None ngo bamugize ipede. Eh? Ni Aisha we.
tubwire yako nago yakaripped nago yakaripped ari karanabanga mani nabantu mubibona nago yakaripped muraga square yakano kumutesha umutwe umuntu akagira gute ubu ntiraga ripped ariko yaba ari n'igikobwa kibe dore yagarutse ariko ndakurahiye nubwo yatega ku muhanda ntiyabona n'uwigihumbi habe habe ni waturuwasa Oya chasse na byifuza pe nuko Oya yaka nuko igihumbi bamubona Nuko uri kumana n'ibyo Oya yaka nagi singiza ari planka turimo nago uri PDP Oya twaganiraga niyo mpamvu gusa nge sina nabakunda sina nabakunda kuko sina nabawe Nka satani gashino kanyina Oya bari yabarasaze nubwo nashaka hiti mu buwe buryo niba ari no gushaka itaka hiti nago na kandi icyo wiyaturiyeho Urakiye iyo icyo wiyaturiyeho ngo nabake Plan ni gutangaza ura mutipe yaratangiye no gutanga kabuno. Oya se kandi. Nabyo birashoboka se yabitangiye ari mikino ngo ni content. Eh ngari content ngari prank. Bakira so babimutangije ngo kuri sawa sawa. Bishora kuzamwandukira kuri ugasanga abayipede nyayo. Bigahita birangira. Bigahita birangira babimutinga. Bakayitobora kabisa kabisa. Sasa rero bira bintu rwose cyakora nicyo kintu nigeze ngerageza mu buzima bwanjye. Ako ti brenibzo hari gi umuntu atangira ibintu nka kuri ari blague agashiduka byarabaye byo basigiye bamusquare none uzukuntu umuntu atangira itabi niko batangiye basadunda niko batangiye ari imikino ari imikino batangiye bamumena none batangiye kuguhe tararaye we yananye byisaha agashino kanyina uzi tugihura igi yarakwibye se nzamusqueza nyina igi yakwibyisaha yakareba igihe wansomaga cyaje mujye kugimusanze nibo byibuka ndabyibuka turi mu kiganiro susko nari namba isaha na pelike mani banga 2200 hariya aheta binzanira abinzaniye ntiyabima abitereka ku meza ndabibona nibagirwa kubibika uri kumva ndangije arambira ngo nimutize kuri iyo saha yange abayambaye ese yitwara mani uzi tugihura gashino kanyina niyo nana musanga ari no mu kiganiro ari nabandi banyamakuru bari no kumukoresha tibre sinzatinye ngo nawe Wallahi tuzahita duterurana icyo gihe ubupeda zavuma ahita b'umuhungu yarayikwibye se ko agaswera mama mbure mama yarayikwibye ute wallahi wabilahi ngira uburyo yayitwayemo yarayintiye uri kumva ngo niza mbe nambaye atwara kibiri cyanjye n'isaha yanjye sinamenye igihe yagiye ariko tugihura tugihura nzamurabura nzamurabura n'agaswere nyina nzamurabura Niki kiganiro nana kibona azicara ziyuka zanzanira ibyanjye kuko tugihura tuzahita duterurana Phone yakora nyine yarabuze kuri phone bivuze ngo hazashya tu hazashya gushya gusa tuzahakongora none serata umva Aisha mbwira uburyo yikwibye warayimutije naramutije mani nkuko nakubwira ngo niza kuri ako kabrike kawe ndaje ngiye gushyira ifege ako yaba ari umwana mubi untumye ifege ntarakugarurira ngahita nkubwira niza kuri kabrike nshyira ifege none we na nayitwaye ku mugaragaro umwana yarayimutiye ibaze wenda nari ngize ngo wenda yirambitse ahantu arayiba wenda twari kuvuga ati wenda si we wayitwaye iriya mbwa mbi y'ubusatsi bubi ariko barongora mu kibuno wa mbwa we buriya nyoka kubonye akubona mu mwaka ugasikwere nyoko wangurube we tugihura tugihura iyo ni nyucuruza nzayifu iyo ni imico mibi buriya kugira byari pede nabyara umusazi nabyara ndana byari iki akakubyara umwana afite imbari murereta imbere n'amabya Na yarangiza akajya guhena imbere y'abagabo ngo amuswere mu kibuno ingurube mbi gusa wanguriye ped uzabandi uzandi mapede we gashino kanyo ariko rero mwana tujye tuvugisha ukuri ni umuntu yari guriye akantu ki akaba nawe akeneye kukambara ni guze 3000 pe ntago ari menshi nanubwihenze kuko yarambabaje yaramubabaje ni 5000 niye nayo gutwara mu buryo bugaragara Buriya sinanagigira pe nta nubwo ndi n'umwana mubi mu buzima busanzwe sibyo niya nayintira nari kuyimuha wallahi singe byo kwibaraguzwa niya nayintira nari kuyimuha nukuri atwaye bibiri byanjye bangaruriye ni na shariro ati wayangaruriye arayatwaye atwaye n'isaha yanjye buriya niduhura nzagusiga amabyi mu maso uzagira imana duhure ndi mu mihango Yemeje nako nyikunda mwana yo kugenda ufata afite. Bura rero umuntu wibye nakogaza. Sha banyibye phone ari abantu ari aba
ari umugore wa Bushari n'undi mujama utwa Jarudi n'undi urimo waririmbye ngo indobo Bushari njye numva umuhanzi uri ya waririmbanye na Bushari ngo umugore wa Bushari nawe ni igisambo se ariko se every day buri munsi turarana mu kabari umugore wa Bushari umugore wa Bushari ahubwo Bushari numva umuhanzi kubajije ngo Bushari ari mu Rwanda cyangwa ntago ari mu Rwanda kubona muri yirara mu kabari muri buri munsi turarana mu kabari buri munsi turarana mu kabari oya genda ariko siko numva abagore ari bo basigaye bibe cyane kurusha abagabo umugore ufite abana babiri ajya mu kabari ati ko mubona ari kubyinisha umugabo umwe mu kanya nkamubona ari kumwe n'undi Neza bundi hari umugore bafatiye muri kariti. Bamwita mami, umugore we bamwita mami. Umugore wa Bushari. Ngo mama Sani. Ngo ni mama Sani. Azaba na mama w'indaya. Ejo bundi muri kariti hari umumama yaje gusura umumama mugenzi we. Wa mumama aramubwira ati arakana giye gura ku muhanda asigara mu rugo. Agarutse asanga wa mugore mugenzi we amaze gufata umuceri. Apashira muri tuno twamvirope twidufuka yakujuje asanga umuceri umumama kiza asanga umuceri wamenetse mu nzu arebye kugafuka cyo kumuceri asanga umuceri wagabanyutse mama naho umuceri uraho ngaho umumama yamaze kukubita ya wishisha mu nzu none niyana yadaratara usukana aramufuta rwose uyu muceri wanjye warumaze kuda yugunsaba nkaho guha ariko ntuye uruga ko mama basigaye biyo uje gusura mugenzi wawe mbwire n'abadamu mwabantu umwe niwe mu mama aje gusura mugenzi wawe bagiye bagarukira muri salo ntinjire mu cyumba ari gusura gusanga n'umugore umugabo we yivire ku kazi batanaherukana biryamye wenda bari bubyutse nka saa sita cyangwa saa tanu ururuka bo basanze mu cyumba yabaye umugore uriya ni umugore cyangwa ni umukecuru azabanza arebe ba bero njye navuga ku bagore basigaye bi ngo uriya ni umugore aho kuki mudusebereza amazina mwabinyenzoka mwe gashino ka banyuko ipede ya nyayo ko ikoresha plastic surgery ejo ntago mwabonye ipede yo muri Amerika yabyaye mwanumvagane mwe mwamapede mwe y'imyanda umugabo arabyarase umugabo w'umuhanzi mana arabyara muri Amerika ni bagiye ukizina cyo arabyara umugabo nyamugabo se yabyaye se arabyaye man uri kumva rurarero ni pedo yaba guskwerera cyatanu bibiri turuwa sa 5 sangahe we gashino kanyuko tugihura wangurube we wanumbagane waharamu we tugihura niba abagabo basigaye babyara rero caca umusigarane n'uyu mukobwa ndumva maze kurya karungu yaba njewe rero yaba abantu bageze muri za gashino na za gasuri mitanyo ntaje mbabara abantu umbi waramuhabuye se baba amagira iki icyo gihe tuzabibona ati bre azarwa tabyemera waramuhabuye isaha yanjye eyi twari turi kumwe na mukobwa w'umumansuzi bari bari gukorera hariya nivanga mu byabo uri kumva ndagenda barananyishyuye icyo gihe urukumva mani ngiye turakora sinzi ukuntu twasoje nicaye arandi kunywa byeri ngo niza kuri iyo saha ndayimutiza ko nari ngiye kwibika mu gasakoshi ndayimutiza ngira ngo agiye kwambara arebe ngo ahita yiterekaho yahise agenda ajya ngo kunzanira itabi kuko nawe ararinywa ajya kunzanira itabi ahita ntwarira n'ibihumbi bibiri mani bura rero nyimara kumubona yaba ari kuri kamera byaba byagenze bite tuzaterurana wallahi nyimara gutunguka hariya nkamubona aho namubona hose tuzaterurana ajyana inyayeho yeretswe man uzi nye niyo wantwarira agafuniko n'agasokozo bro sikaguri ry'itanu niyo wagatwara byambabaza utakanyatse birambabaza bro boro zanjye ziramvuna saha yanjye ya gitatu man nta nubwo ari amafaranga menshi n'igitatu na bibiri byanjye yatwaye gashino ka nyina saha yanjye yazayibyara wigwa mu byo bihumbi byawe bitatu ujya kugura isaha yawe ngo ni umugore sureye yaca mu kibuno wewe waciye mu kibuno nyoko niba uri umugore nyoko ni igiki se niba ari umugore nyina ni igiki yamukishije mu kibuno reka tuzabirebe ko waciye mu kibuno
Niba uri umugore uzabyare cyangwa utwite wa PD wa kanyendaro we kananutse wagira ngo karwaye sida mu kibuno gashino kanyuko. Uranza kurabura. Nabyuzi. Iyo ni nyonza yipfumura. Yasirika dusoza ikigano cyacu ngira ngo yari Aisha arimo ararabura abantu bakabyaramwe nta mikino abafite ahangaha. Mina yitwa T Bless nanone mutabura imigozi muhambira kasa mutwe intumwa ya rubanda we bakwita ngo ikibyandike muri ka muri comment aho ngaho nushaka uvuge ngo ni akasa mutwe kashongo yihwa. We bakwita ngo ikibyandike muri comment Aisha yarakaye ahangaha ariko bagomba kubarabura bagomba kubarabura mureke ibindi bindi muzana amatiku yandi muzana ku mpande tuhanga twaje muri imihanda kugira ngo dutange ukuri dutange ukuri reka abantu bose abwiye ngo pole sibyo murakoze rata niba mumbwiye pole ariko n'abanyanga muragaswera abanye ku mwanyanga mutanyanga fuck you gashinoka sabana mwita Aisha ciao ciao.